kamvuga iki kintu kanyivuga ariko ntuye ikintu nshimbazaho. Yego. Ari Benovio arabizi urukumva. Ari umushiki wanjye Jack arabizi uko Jack arabizi ko mukunda byo arabizi we urukumva. Jack Benovio atemere kuvuga izina rye. Oya Jack ni mushiki wanjye wa Jack arabizi byo. Evuga atarivuga we akora mushiki wanjye sizi ikibazo. Ntacyo upfana nawe ntacyo mupfana komeza. Oya ariko mushiki wawe mwawe mu Rwanda mushiki wawe. Urumva sawa mukatasi. Urumva komeza. Uramaze. Nabandi batuzinge barabizi. Izi boro zose dufite zose Benovio nuko atavuga ariko Benovio mubwira bivuga aya makimbirane uru rugo ruserwe n'inshuti za Skyto n'umugore we Benovio ariwe Jackie kamarade uretse gato nuza Jackie oya uretse gato kamarade nari mwitiranye na Jackie nagorwa inshuti za Skyto muzimbwire mumbwire okay mumbwire inshuti za Skyto nizihe rero shaka Jackie na kamarade yewe nta kintu bazi na kimwe. Okay Jackie na Kamaro ari mu nshuti za Skyto mumbwire inshuti za Skyto abo navuze subiza inyuma uraza kubamenya ni Skyto tabaguro swatora kumbwira abore Beno wambwira inshuti za Skyto mani wavuze izo nshuti zisenye ingo urugo rwa Skyto ngareka kugaruka mu mwandiko kandi urimo Godfather yo nika kandi abiza abantu bamusenyeye urugo yabavuze Godfather uyu nguyu witwa Benovio ese Benovio ntiwakubiswe arabigarukaho wibimubaza uretse gato rugapirukanga Beno ikintu mu nkuru nyamukuru ibintu nibyo ngo wakubise izakabwana nk'izakubiswe Jackie n'umugore wa Skyto ukuvuga ngo rero ikintu cya mbere ngomba kubanza bakubwira iyo byo ishyira umusa byo ni kamuruduye za Great Hotel ngemba nifite akamoto kanje nigendera uranitwara abarambwiye ati buvandimwe mbabarongeze gasanze ndakennye yo ni karakennye cyeri nta kintu yari afite piyo ni kuyu nguyu yo umukire wanjye antumye igasanze habaye anniversaire kandi nyine umukire antumyeyo umukire twe twivuye kwikorera ibiganiro ngiye mfata moto nyishyiramo esanse yanjye mfata piyonika tugibatsinda tugura ibyo twagombaga kugura tubijyana agasanze muri anniversaire y'umugore wa Skyto nako y'umwana wa Skyto. Abantu mutabonye zino video ngiye kuvuga kabisa munyandikiye kuri WhatsApp yanjye ubundi nzibahereze WhatsApp uri kubona kuri screen yawe. Abantu mutabonye video y'uyu murundi kazi, abantu mutabonye video y'umuramyi, abantu mutabonye video za Baritazari, abantu mutabonye video za Emeline, abantu mutabonye video y'uyu nguyu yitwa Jihana, abantu mutabonye video ya Diane kabisa ewan izo video zose ndazifite. Abantu mutabonye video y'uriya mu Minisitiri w'Urubyiruko muri Uganda, umva n'izindi video nyine munzi z'abastari nk'uyu murundi kazi nawe ino video y'ideri gihanze vuba uyu nguyu uri kubona nawe video irahari ewan izo video rwose mvuze nimba utarazibonye nyandikira kuri 07793417 ubundi nziguhereze tu ubundi ukande subscribe ubundi turye shoretse go duhurire kuri WhatsApp kabisundi ngutemo. Ntabwo simbizi ngiye nawe nshaka kumuvugaho nta kintu nshaka kuvuga kuri Jackie nawe ari hano kandi arabizi. Uretse gato ubu Jackie arashinganishije ntabwo wemerewe kumuvugaho ariko wasohotse tukavuga ibyo mu mamagare nk'igendera mwana. Okay ngaho tubwire kuri Kamaro ubwo Jackie twara kasa mutwe nanjye ngiye kujya muri group bakagira abantu batazongera kumvugaho yakubura hari batambuze nabaho komeza bwa mbere mfungwa mu mateka yanjye napfunzwe nzira uwo muntu rero ntabwo ari ngombwa kongera kumuzana mu bintu byanjye kabisa kandi nawe neza kameze neza bimeze za twanabirangije byanarangiye burundu wese afite Yesu komeza ndakumva yemo uwitwa Kamaro rero ngiye ikintu cya mbere ntekereza nuko Kamaro ni inshuti ya Skyto ya Gadaso. Ubu ntabwo wemerewe kuvuga Jackie ugomba kumwita yewe muntu ntabwo wemerewe kuvuga izina rya Jackie uravuga ngo uwo muntu yewe muntu ntabwo nemerewe kuvuga kuri nde ntabwo bakuje kuvuga kuri Jackie kuko udashobora kuvuga ngo yewe udashobora kuvuga izina rya Jackie ukavuga ngo uwo muntu
uwo muntu se ko numva rwose atari ngombwa ubwo twaba okay nta kibazo we ndatunguwe uwo muntu mbega uwo muntu umusa twagiye kuri Kamaro njye buraba bintunguye uwitwa Kamaro rero ikintu cya mbere ngewe ndi kuvuga kuri Kamaro nekerezaho Kamaro ni umuntu nyine yaba Madoboyi n'umuntu bita Skytu wenda nawe nitugira n'Imana bituma wenda nabikubwira ni umuntu nyine bamajije kwishyiramo ara muri la famille yabo bitewe nuko Skytu yageze ubwo areka guhostinga kubera ko nyine batashaka ko nyine akomeza kuba gukorana na Kamaro kubera ko nyine bavugaga ko nyine Skytu niba ari inshuti ya Kamaro kandi Kamaro niwe bajyanye imihanda urumva niwe muntu bazanye kuva na kera buriya kuko Kamaro afite imyaka myinshi muri game tumwita twimuzehe kwizi ubwo urumva nyine ko byarabaye uwitwa Kamaro Mama Dobo yamwishyizemo ko ntabwo byaba ari by'ejo bundi cyangwa bije nonaha ni ibintu bya kera guhera na kera bakomeje basira kuva na kera kugeza ubwo nyine bagiye babipfa kenshi na Skytu binarangira Skytu ahagaritse ibintu byo guhostinga niba munabizi neza none se Kamaro ariko iyo mufashe Kamaro kuvuga ngo ni umusaza uretse gato iyo muvuze ngo amaze igihe muri game erega umuntu akurira ubusa hari umuntu ukura uretse gato hari umuntu ukura urimo kumva ko umuntu amaze igihe kirekire ukaba warijanditse mu bintu ntupfe cyangwa ngo ukire ntibigire ikintu bikumarira cyangwa bireke uri kumwe ni ukuvuga ngo Kamaro ntacyo yishe nta n'icyo akishije ariko nawe ntukabage ngo ukabye ariko none Kamaro ari umwe na ba Kejon ntukagereranye ibintu bitagera ntukagereranye Kejon n'ibintu by'amafuti bro thank you dukomeze udashobora kugereranya ahangaha bamenye gufata izina rya Kejon nk'umuntu tuzi yagize abahanzi anafasha ukajya kuzana ukamugereranya n'ibintu by'amafuti umva parazi wa mbere twagize mu Rwanda ku tuhandi bose yitwa Kamaro bakejeje abana kuri Kamaro ntabwo nshaka kumugaruka niba kijya gusenya urugo rw'undi mugabo erega buriya manateza amatwi nkabyumva niba rushaka gufata niba uri umuntu w'umusaza nka Kamaro arakuze ukagenda ugafata telefone ukitaba ntabwo ndi kuvugira umugore wa Skytu simuzi ariko niba ibyo bavuga ari byo yarafashe Jackie niwe bitwibwiriye byavuzwe ngo Kamaro agafata telefone ngo agafata telefone akavuga ati wandaya we waretse guhamagara piyoni kubivuze nk'ibinshyiraho kandi piyoni kanavuze ngo Benovi yakubitiwe kwa Skytu we yarakubiswe ngo yakubiswe akabwara baramucurika ibi turaza kubigeraho turamufite ariko ikintu kibabaje impamvu ndi kuvuga ko urukumva Kamaro iyo umwitegereje niba Kamaro nyakumara inka ashobora kugenda hariya akava mu muntu n'inshuti ye yarangiza agafata telefone y'umugore akamwita indaya urimo kunyumva turakotinga amagambo mani byabari ninde wabivuze ibyo jambo ninde warivuze bavuze ngo nabagabo bangaye ngo bamwitabye ngende gukotinga amagambo yavugiwa ubwo urukumva wari umuntu ibyo Kejon yabikora Jackie nakubwiye navuze ngo urukumva mu gikundi cya Skytu nkuko nyine navuganye n'umugore we harimo witwa Kamaro yego Jackie Sefu na Haruna Niyonzima yego Haruna Niyonzima yego Haruna wakinaga kabumbu ura wari Fabregas y'Urubavu dufite n'akazi nyine umuntu watutse umugore wa Skytu gutyo kuri telefone ninde turi kubaza umuntu wamututse bareka kubikiraho ninde kandi ubona ukuyemo ninde wamututse nyine witabye telefone ya turashaka kumenya umuntu watutse umugore wa Skytu akaba arimo aramutwaza witabye telefone y'umugore wa Skytu ninde akamutuka ninde navuze ngo ukuyemo Jackie ugakuramo Haruna Niyonzima abagabo bari basigaye uvuze ibyo ngibyo niko navuze ngo mbisubiyemo havuyemo Jackie muri ako gakundi k'abantu bane wenda amagambo watubwiye ko Kamaro yitabye telefone ya Skytu y'umugore wa Skytu nakubwiye ko Kamaro uretse gataka Jackie nako gashaka gusubiramo nakubwiye ngo inshuro ya mbere urukumva yego
kuko bivugwa Akamaro yagiriye inama ngo Skate kugira divorce n'umugore we. Ukumva? Mubwira bwa kabiri ngo hagati y'abakundi k'abantu bane cyangwa se icyo bita ngo ikigare cy'abantu bane. No tugaruka kuri telefone y'umugore w'Akamaro ahamagara ngo bari mu kabari amubaza aho umugabo ari gukora statement ngo yikuze rero kwirwa mu bitindaho Godfrey no kuvuga ngo nakubwiye ngo Kamaro buretse pioni buretse gato Beno buretse no kuvuga ngo pionika umuntu bita Akamaro n'umuntu bita Skate bakoranaga akazi ko guhosting sinzi aho natabizi nyuma bikajya birangira uwitwa Skate na Akamaro kubera ko akazi kabo gatinda bakanakesha bugacya ugasanga nyine umugore nyine yaraye hariya ari gutukana byandi byo cyangwa rimwe na rimwe akanamusanga na hariya mu kabari kuko abantu bose barabizi ko hari igihe bajya bamusanga no mu kabari n'induru zikavuga uragira rero ibyo ngibyo bumvikanyeho ko uwitwa Skate agomba kureka uwitwa Akamaro mu bijyanye na hosting. Umugore rero urumva niba Akamaro mwanyobeshe oya winyobya we pionika watubwiye ko ari telefone yigeze guhamagarwa umugore iyo telefone ninde wayitabye Natambe gusubiremo subiremo utaciye ku ruhande mani ninde wayitabye yego kabigusubiremo reka babitubwire iminota 40 mfite iragira iti ubwo umugore wa Skate hari igihe Skate amaze adataha hitabye uwitwa Akamaro aravuga ngo kuki iyo ngiyo navuze ubundi yitaba urukumva utashye mwana utashye yanze ugangiza iki mbabarira inyumvire nuko kwimana byo ni ndakuje bareka gusaba inzoga okay kankomeze yego urukumva akomeretse gato ndebe ijwi rangira ifite buretse gato ubwo ngubwo n'abankuretse rero niba urukomeza kumva oya buretse no wingira buretse wibikopa bikuteri cyangwa niba telefone icometse yicomore buretse gato ikiganiro koze kuri abageze nakuye mu rugo niba nahukanye njya kwa shusho mu bavandimwe efe n'umuganga cyangwa akayituye byo gukora ntabwo ari aha nahanga tugiye kwa buretse gato nsubiza inyuma gatoya yiriwe mu rugo ngende aho kumvikana navuga kabikubwire urumva icyambere no kumvise kijwi waryumvise kandi urarize ni iry'umugore wa Skate urumva umugore wa Skate yamagaye ntuza Skate amubwira ngo natashye mugabo mwiza ngwira umugore wanjye watashye yitabwa na Skate none Akamaro ukumva Kamaro kumukuyita eza Erika yaje mumuzamure na Kamaro baje umva Godfather na Kamaro yarari aha na Kamaro azamuka yari sacha yabiryoshye cyane urumva Godfather keza zamukana kwa mwe kunyitaba noneho akibara amagaye Skate telefone tugana Kamaro oya Kamaro ngabwira umugore wa Skate ati urumva Kamaro yitaba telefone ya Skate yego nyakisubwa wagumye ruguru ukagunsa polisi urumva ambwira ngo wandaye uhamagara ibyo yakuriye simbiza ko nziko iryo jambo ngo ryari ririmo uko nari code mfite birimo Kamaro yita umugore wa Skate ndaya yego Mungu wangu bwa kabiri ati wanaye urashaka iki kumushuti wawe umuntu wagiriye inama Skate gukora divorce ngo bitewe nuko ari umudiaspora waje mu Rwanda ngakamara ibyumweru 2
ari kumwe na papa Doughboy umugore yashubwa n'umugabo n'umugore nyine rega hari wanasanga rega badiyaza abagabo nibo bafite amafaranga ntabwo uza koresha Kamaro ntawe ndi kubona mani ngo bamwe mbajyana ba Skytu ngo babwiye Skytu ko agomba kugira gute gukora divorce n'umugore agasanga mu diaspora mama ya bapfuye ikirero bapfuye uswagira ngo uri murumuna wasabe mwana wajya mu ko muri impanga komeza ndagenda ngo cyaje cyo kiri gufasha cyaje kiragufasha bagakura abantu umuntu magambo ariko se wagiye ko ibyo bintu wabwiye inkuru ariko bacha utayivuga nuko Jack yakwaye iruhande barahari n'abazamura ntabwo Kamaro ndi kumubona cyane n'afite irindi zina yiyise Godfather niyandike muri comment Kamaro ntawe ndi kubona ntabwo Keza ndi kumubona Keza yari ko mu Bubiligi Keza amasaba ari gutanga umupure bari guhereza umugabo w'igitsina bro reka abangaba barongowe n'abagabo ahari muri comment yarahari Keza sari hehe wanje ndetse ko naramagara kuri telefone ntanyitaba wongera umuhamagara reka atakwitaba Keza arahari komeza nawe ureke kumvanga kumva yanga komeza Biyoni Irenza nk'iki cyitwa Obabi kiri kuvuga ngo ni inzibe Obabi iki ni cyacu burera buriya to kine cyacu komeza urumva ntabwo Keza ari kunyitaba kuri telefone yanze kunyitaba ari ku aya masaha ari kubakurwe rego barabyavira muri amakuru avuga ko ngo divorce yasabwe uzi ko Skytu yabyemereye Inyarwanda duko bavuga ko ama divorce yasabwe divorce igisabwa nkuko bisanzwe umugore yabwiye kuko kuba divorce arasabwe of course uburenganzira bw'abana bugomba gukurikizwa inzu igomba kujya ku bana abana bakagira gute bakafite uburenganzira bwaho kuba ishambere right for education right for shelter byose bakaba babifite Skytu afite inzu yaguze ntabwo arakodesha yego nta Skytu akodesha afite inzu gasanze hanyuma umugore abwiye Skytu ko of course kabana uburenganzira bw'abana bakora divorce batayikora abana rero bagomba gufata inzu Skytu ntabyumva Godfather kamvuga iki kintu kanyivuga ariko ntuye ikintu nkimbazaho yego ari Benovio arabizi urukumva ari umushiki wanjye Jack arabizi uko Jack arabizi ko mukunda byo arabizi we urukumva Jackie Benovio atemera kuvuga izina rye oya Jack ni umushiki wanjye wa Jack arabizi yavuga atarivuga we akora umushiki wanjye sizi ikibazo ntacyo upfana nawe ntacyo mupfana komeza oya ariko ni umushiki wawe mwawe mu muhanda mu mushiki wawe ntacyo mupfana sawa mutantasi urumva komeza uramaze n'abandi batuzinge barabizi izi boro zose dufite zose Benovio nuko atavuga ariko Benovio mubwira bivuga aya makimbirane uru rugo ruserwa n'inshuti za Skytu n'umugore we Benovio ariwe Jackie kamarade uretse gato nuza Jackie oya uretse gato kamarade nari mwitiranye nuza nagorwa inshuti za Skytu muzimbwire mumbwire inshuti za Skytu nizihe rero shaka Jackie na kamarade yewe nta kintu bazi na kimwe Jackie na Kamaro ari mu nshuti za Skytu mumbwire inshuti za Skytu abo navuze subiza inyuma uraza kubamenya ni Skytu tababuroso atoroga kumwira Beno wambwira inshuti za Skytu mani wavuze izo nshuti zisenya ingo urugo rwa Skytu ngenga reka kugaruka mu mwandiko kandi urimo Godfather bibonika kandi abizi abantu bamusenyeye urugo yabavuze Godfather uyu nguyu yitwa Benovio ese Benovio ntiwakubiswe arabigarukaho wibimubaza uretse gato reka kwirukanka Beno
ikintu mu nkuru nyamukuru ibi bintu nibyo ngo wakubise izakabwana nk'izakubiswe Jackie n'umugore wa Skype. ni ukuvuga ngo rero ikintu cya mbere ngomba kubanza kubwira iyo Gishireho umucumusa. Piyoni kamuruduye za Great Hotel ngemba nifite akamoto kanjye nigenderaho. Uranitwara. Abarambwiye ati buvandimwe mbabarongeze Gasanze ndakennye. Piyoni karakennye yakennye nta kintu yari afite. Piyoni ko uyu nguyu. Yo ata umukire wanjye antumye igasanze habaye anniversaire kandi nyine umukire antumyeyo. Yo umukire rero twe twari tuvuye kwikorera ibiganiro ngiye mfata moto nyishyiramo esanse yanjye mfata Piyoni tujya batsinda tugura ibyo twagombaga kugura tubijyana Gasanze muri anniversaire y'umugore wa Skype ntabwo y'umwana.